yahinduriwe izina ariko yitwaga Umucyo. Ubwo rero nakoreye muri korali y'i Kigali ku rusengero rwa ADEPR Mukove, yitwa Philadelphia, nari nayikoreyemo umurimo. Ubwo rero nagiye nkora mu makorali ndetse n'andi makorali agiye afasha mu buryo bwo kuririmba. Gukuririmba ubundi wagiye muri ADEPR ryari? Wayivukiyemo cyangwa se wagiyemo bitewe n'umuhamagaro? Ushobora no kuba waravukiye mu muryango wari ADEPR. Tubwira amateka yawe mu magambo make. Yanjye iwacu navutse ari abakatolike, rero nkura ndi umukatolike nanjye, ibyo muri katolike mbibamo, ariko ninjiye mu muhamagaro wa ADEPR 2004, nibwo njye nakijijwe, nibwo nahawe n'umubatizo muri ADEPR. Impinduka zawe zabaye izihe? Uvuye mu bakatoliki ujya mu muri ADEPR, mu by'ukuri impinduka za gikristo zabaye izihe kuri wewe wiyumvamo muri rusange? Njyewe ibintu nahindutseho ninjiye muri ADEPR ni byinshi kuri njye, kuko mbere narajya muri ADEPR nari ndi umuntu nyine bisanzwe, ariko mu byo nabagamo byose numvaga ari ibyo ari ngombwa kubibamo. Niba narabaga mu buzima bunywa itabi, yego, aho ngaho nabubagamo nkumva n'ubuzima buri bwite cyangwa busanzwe nk'abandi, ariko ngeze muri ADEPR ibyo ngibyo mbivamo. Niba naragiraga amahane, nabaga mu buzima bugira amahane, urugomo, mbasha kuba nahangana n'abandi mu buryo butari ngombwa, ngira urugomo, mbese amahane, ndi umuntu utashobotse. Aho rero nahindutse ngeze mu buzima bwa ADEPR mu misengere mu buryo bw'umwuka ndahinduka. Byanze bikunze iyo uba mu buzima wenda unywa ibyo biyobyabwenge ukagira amahane, hari abo ufasha mu gihe wahindutse? Ku giti cyawe wumva hari umurimo ufite wo kuzahindura bagenzi bawe bakiri muri izo ngeso mbi twavuga mbi cyangwa se muri uwo murongo mubi, bagahindurwa nawe ukabakirisha ubuhamya bwawe? Kuvuga ngo hari abo nzahindura, ahubwo mvuga ngo natangiye umurimo wo guhindura. Natangiye umurimo wo guhindura abantu cyane cyane abari banzi mu buzima nabagamo bugoye kandi budashobotse. Abenshi usanga iyo barebye ubuzima ndimo, none bakareba uburyo ndi mu buzima butuje kandi bubanye n'abandi mu mahoro, abenshi usanga baza bakambwira ati ariko wowe byagenze gute? Nkubwira ati rero ibintu byose bipfira mu muntu ku giti cye, ariko iyo afashe umwanzuro w'amahitamo meza nta kintu atagezwaho n'Imana. Nkawe ugasanga ndimo ndababwira ivugabutumwa, nkababwira uburyo nanjye nabayemo na muri bo bakabyumva, noneho nkabereka inzira yo kuyoboka Kristo no gusenga no kuva muri ibyo ko ubuzima bwawe bwahinduka. Byanze bikunze ahantu uvuze wavukiye ni ku cy'Inteko mu murenge wa Kibirizi mu karere ka Gisagara, ni agace mu by'ukuri gakunda kubamo ibiyobyabwenge, nubwo akarere kagerageje gukora ibishoboka byose ndetse harimo n'ubujura bukabije. Tubwire nkawe muri rusange, ntabwo isi ijya yongera igashaka kugukurira muri ibyo bintu kugira ngo wenda wifatanye na bagenzi bawe? Oya, njyewe mu muhamagaro wanjye ntabwo nakijijwe kubera kumwe umuntu anezerwa na korali cyangwa agakurikira umushuti we nk'uko ari mubimbaza. Njyewe nakijijwe, icyo navuga by'ukuri, nakijijwe ku muhamagaro navuga uturutse ku Mana bwite. Njyewe nakijijwe atari vuga butumwa rimbayeho ngo umuntu ambwirize numve ninjiyemo no gukizwa nazi impamvu. Njyewe nakijijwe imyaka nangezemo munigeze muri 20 ubanza ni 3 ni atari 4, nari ndi umuntu uzi ubwenge, ariko mbabaye, mbabaye kuko ubwo mu buzima bwacu nahi butare nabaye mu buzima natahita ninjiramo cyane. Ni iki cyakubabaje tubwire? Njyewe nabuze ababyeyi nkiri muto, njyewe nabuze ababyeyi nkiri muto, papa wanjye yapfuye mfite imyaka 12, tugenda tugira ibibazo bimeze gutyo, noneho mama yagira indwara iri koronike mu buryo bwo kuba aguma mu rugo nta kintu akora, noneho ubushobozi tubashije gukora kuko ninjiye muri uno mujyi wa Butare ntera amazi ku myenda dukora mu bintu by'amapasi hano mu isoko, noneho ubuceri tubashije gukorera cyangwa amafaranga tubashije gukorera, tukagenda ari ukuyihatungamo nta ubasha kuyigurira umwenda, tuba mu buzima bwipfundikanyiriza, turi abana, ndababara ndababara mbona nta terambere nzagira. Aho rero niho nababariye numva yuko rwose mbonaga nta murengezi nta kindi kintu cyabaho cyangirira umumaro. Ubwo rero iyo ntekereje icyo ngicyo, mwari ukuntu Yesu yaje kungira neza akanzamurira ubuzima
mbona natande vi umuhamagara. Yego yego, byanze bikunze hari ikintu cyaguhase cyaguhase guhinduka kiguhata kujya muri ADP ukava muri Catholic mu masegonda make, icyo kintu cyaguhase ni iki? Kuko bura guhinduka hari impamvu bitera, guhinduka hari impamvu bitera mu mutima, hari ikintu wenda gishobora kugucumita ku mutima ukumva koko warashenjaguritse, bigatuma ufata n'icyemezo mu buzima bwawe ubona ko kigutunguye ndetse kikanatungura benshi cyane. Aho mwasangiraga itabi abo bose bagatungurwa, aho mwasangiraga urwagwa abo bose bagatungurwa, ni iki cyaguhase ku mutima kugira ngo uhinduke? Ngewe umuhamagaro burya navuga iyo nekereje ku giti cyanjye mbona ari nk'uko watera urubuto rugatinda kumera ariko wararuteye. Yego, wowe nka nyirarwe waruteye rugatinda kumera, ushobora kugira ngo rwarapfuye. Yego, ushobora kugira ngo rwarapfuye. Ushatse kuvuga iki? Bisobanure neza kuri urwo rubuto umuntu ashobora gutera rugatinda kumera kandi wararuteye. Ushatse kuvuga yuko jyewe iwacu hafi aho irembo hari hari umuntu ukijijwe, ni umudamu ubu ngubu ni umupapa bita vuguruzwa, niwe wacu Butare, mu mama we umudamu we yaratuye ku irembo akiri umukobwa. Noneho hajyaga habera amavuna yivuga butumwa rya ADEPR abarokore kera akaza kuhasengera hakiri ubuzima bw'umwuka cyane kera mbere ya Jenoside. Noneho iyo bakoraga ibintu bijyanye n'amavuna twajyaga gupfukama ugasanga twagera mu rugo iwacu bakatubwira ngo idini yabanso yabasokuru idini mwavukiyemo umuhamagaro nuzi, tugahita tudeviwa n'ababyeyi. Noneho njyewe mushiki wanjye nkurikira yaje gukizwa akajya mbwiriza, noneho yambwiriza ibyo ambwira nkabyumva nkumva nanabikora, ariko natekereza kavukire yanjye n'ababyeyi nkumva n'ibyabamo. Ubu rero ni rwa rwito ndi kuvuga, umuhamagaro wanjemo ariko kuwitaba uratinda kwitaba uratinda. Yego, noneho rero mu gukizwa nakijwe nakiba mu rugo iwacu, nibera mu mujyi wa Kigali, nkubwiye ko narimbye muri Philadelphia. Nakijwe nibera mu mujyi wa Kigali, naje kujya gukorana n'umugabo w'umufande wakoreraga muri ka Kigali. Noneho mbumera kadogo nkajya mufasha imirimo yo yiwe nyine. Noneho ndangije ka Kigali guzwe na Kiste, twimukiye aho bita Kami muri Kinyinya, niho nakirijwe. Nakirijwe ndimo njya kuva mu gitondo cyo ku cyumweru. Noneho nibwo umuhamagaro navuga ngo igihe cy'Imana kigeze, nakirijwe niyo mpamvu nabwiye ngo ntabwo haba hiri indi vugabutumwa, ahubwo nafashwe n'Imana ku giti cyanjye. Nibwo nahagaze numvise urusengero twari duturanye aho bita Rwankuba rutangiye amateraniro mu gitondo, azamuye indirimbo mu gitabo, mpita nanirwa kujya kuvoma, nanirwa kujya gusenga kuko natinya guhonkorera ko yangiraho ikibazo akaza kungirira mbese bimbabaza. Noneho mahagararanigisha umutima inama, numva najya gusenga birandya mu mutima, mera nk'umuntu ufashwe n'amashanyarazi. Nabaye nk'umuntu watuza akanwa nazunyatuje, ndavuga ati umbabariye nkajya kuvoma nkakorera unyobora, nakomeza umuhamagaro nkazaza kujya gusenga. Najya gusenga ku cyumweru, najya gusenga ku cyumweru kizakurikira. Numva zangoyi zari zifashe cyangwa zambaraga zifashe zibaye nk'izindi kurandoroherwa, mpita manuka njya kuvoma. Umugoroba w'uwo munsi nibwo nabwiye afande ati ujye umbabarira njye nkora imirimo shoboye, ku cyumweru nihagera ibyo nateguye ubyihangane nzajya gusenga. Nakomeje gutyo. Wakomeje gutyo muri rusange mpaka mwuka wera kurunduye. Yera kurunduye. Yaranogonoye rwose. Dutekereje imirimo y'Imana turatangara, dutekereje imirimo yayo turatangara. Ahari umuntu aramutse yumvishe indirimbo yawe ndetse n'ubutumwa bukubiyemo, ushobora gusanga warayihanze cyangwa se warayihimbye ukurikije imibereho wabayemo. Yego, tubwire ubutumwa washakaga gutanga ku bantu bazagukurikira cyangwa se bazayumva. Urumva iyi ndirimbo melodia cyangwa refrain iravuga ngo iyi Imana yaratubaniye. Iravuga ngo yaratubaniye, ni nako yitwa yaratubaniye Imana. Noneho iyo nekereje nakubwiye ko jyewe nagize ubuzima mbabaza ndi umwana, nabonaga nta wundi murengezi. Yego, ababyeyi bakagombye kuba mu buzima nari nkeneye cyangwa bakabifashamo. Papa yankundaga yagiye naho ngeze ukiri umwana, ndi umwana. Noneho mama nawe akabaye dufasha, arwara indwara iri kronike iramufata, ntiyagira ikintu atumarira, itangira kwifasha. Noneho nabonaga nta wundi mutabazi nabona, aho ngiriye mu gakiza, aho mboneye Imana ubuzima burahinduka. Ngira ababyeyi, ngira izindi nshuti, ngira abantu bangira inama nyakuri, imvana aho ndi, ngira ahandi hantu ngeze. Noneho muri ubwo buryo nibwo nabonye ko Imana iyo uyisanze ikakubera so na nyoko ikakubera byose. Niho nakuye njyana ivuga ngo Imana yaratubaniye, kuko niho naboneye ubuzima. Ubuzima bwawe bwarahindutse bitewe n'Imana.
byose ngo nokubera imana nuko ngo kunyine gato kumve gato turagaruka mu kanya gato ya dukomeza ikiganiro cyacu urakoze Tegereje imirimo y'Imana turatangara